ザボリン社。Nachiza twakoze mukiza wa chatumye chatunyu turinda kaka Nachiza nachiza twakoze mukiza wa chatumye chatunyu turinda kaka Obeshi beshi wala Ishimwe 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 ni Yawe Yesu turagushimye ishimwe ni Yawe ishimwe ni Yawe ishimwe ni Yawe Yesu akiri ishimwe ishimwe ni Yawe Ishimwe ni Yawe Ishimwe ni Yawe Yesu Akiri ishimwe Ishimwe ni Yawe Ishimwe ni Yawe Ishimwe ni Yawe Yesu Igice gikurikiyeho mu kirekeke Mami tukweretsa bakozi bawe tukweretsa itorero bironye tukweretsa tukweretsa nabasubiyu garura garurizo namazawe oh tukweretsa tukweretsa nabasubiyu Ishimwe ni Yawe Yesu
wavuga buhoro wavuga cyane wasengera mu mutima tugiye gufata iminota dushima Imana ku buryo yumva koko tuyishimye gerageza urebe uyu mwaka urangiye subiza amaso inyuma uhere mu kwezi kwa mbere ugeze kuri uno munsi wa nyuma w'ukwezi kwa 12 urebe impamvu ufite zatumushima Imana uzamura ijwi rya ubwira Imana ngo Mana jyewe ndagushima kandi niba urimo no kuririmba hari indirimbo igezweho muri iyi minsi baririmba cyane ivuga ngo niho nkiri niba ukinaririmba ngo niho ukiri niba aho wari uri ku itariki ya mbere y'ukwa mbere 2021 ariho ukiri kibwira Imana ngo Mana umbwire amasengesho nasenga uko waba utekereza kose ndamye nashidikanya yuko ufite impamvu yo gushima Imana ntabwo ukiri hahandi iminsi 365 ntabwo ushobora kuririmba ngo ndiho nkiri ariko wayiririmbye yarafite impamvu iyo ukurikiye neza indirimbo urabyumva ariko ndagira ngo naho have ushima Imana amen amen tusenge Imana turagushimye mwami Mana yacu umugaragu wawe umuririmbye yaravuze ngo Mana turagushimira ibyatubayeho kandi tukuragiza n'ibiri imbere duhagaze aha hantu kuri uyu munsi hasigaye amasaha makeya kugira ngo uyu mwaka urangire amasaha 5 gusa tukavuga ngo umwaka wa 2021 urarangiye mu izina rya umwami wacu Yesu Kristo tuzamuye amashyi imwe kuko ari ibyo twagezeho ari ibyo twabonye ibyose byavuye mu biganza byawe turagushimira ko tukiri bazima duhumeka turagushimira ko tugishobora kuhagarara hano tukagusenga turagushimira Mana nk'igihugu Mana waraturinze hari ibihugu byinshi bidukikije n'ibindi biri kure byanyuze mu bihe by'intambara byanyuze mu bihe by'amapfa hari n'ibikiri muri zo ntambara suko twari tubuza abashaka kuzitutezaho suko twari tubuza abashoboraga kuziteza kandi Mana turabizi kuko hari imizi twaryamye turi bazima hari igihe twaryamye turi mu mahoro tubyuka turi mu ntambara hari igihe twaryamye turi mu mutekano tubyuka turi mu bwicanyi turangije umwaka nta ntambara ivuze mu gihugu turangije uyu mwaka nta mivurunga nivuze mu gihugu turangije umwaka igihugu kigishobora guhemba abakozi nubwo twanyuze muri coronavirus imirimo myinshi gafungwa ariko ntabwo abaturage bishwe n'inzara ariko ntabwo abakozi baretse guhembwa nubwo harimo bamwe batakaje akazi ariko warabatunze Mana n'abatafite akazi muri kino gihe turaza kubasengera kuko uri Imana itwitaho mu bihe byose utubera Imana mu bihe byose wagendanye natwe mu bihe byose watugiriye neza mu izina rya umwami wacu Yesu Kristo tukuzamuriye amashimwe nk'itorero twanyuze muri za confinements twanyuze muri za lockdown ariko twebwe nk'itorero iremera warakomeje ubana natwe twarakomeje dukora imirimo hari byinshi twarangije muri uyu mwaka tutashoboraga kurangiza yuta mu ruhande rwacu Mana dufite impamvu yo kugushima Mana dufite impamvu yo kuguhimbaza kandi mu izina rya umwami wacu Yesu Kristo tukuzamuriye amashimwe nk'imiryango hari imiryango myinshi wahaye abana hari imiryango myinshi yagusenze igihe kirekire uyu mwaka barabyaye Mana nifatanije nabo kuzamura amashimwe yawe nahani remera dufitemo amazina abo ngabo bose twifatanije nabo kuzamura amashimwe yawe hari abarwaye wakijije hari abashomeri wahaye akazi hari abasore n'inkumi wahakoreye ubukwe Mana uyu mwaka wakoze imirimo tuguhaye ishimwe hari abakoze business ziragenda nubwo ibihe byari bibi dufite impamvu yo kugushima Mana ninde utagushima utagushima yaba arinde utagushima yaba yaragiye bayate Mana tuguhaye ishimwe Mana tukuzamuriye amashimwe ijambo ryawe ratubwira ngo turi hagati y'amashimwe y'ubwoko bwawe rekuza uture hagati muri twebwe tuguhaye ishimwe tukongeye ishimwe tukongeye ishimwe nk'itorero tuguhaye ishimwe nk'imiryango tuguhaye ishimwe umuntu ku giti cye Mana wakira amashimwe yacu izina ryawe rishyirwe hejuru kugira neza kwawe bigaragare Mana harimo abarwaye uradukiza Mana watugiriye neza horamagashika santaramanashagasia turagushima Mana turagushima Mana turagushima Mana turavuga gukomera kwawe turavuga imbaraga zawe turavuga icyubahiro cyawe turavuga gukomera kwawe turavuga ubutware bwawe turavuga urukundo rwawe turavuga uburinzi bwawe Mana uri Imana kandi uri Imana yacu mwami Yesu akira
Shimwe yacu kuko wabanye natwe mwuka wera wakira amashimwe kuko niwe ukorana natwe mana data watubereye umubyeyi watubereye byose watubereye umubyeyi tuba hafi nirinde shangarindi rifite imana iri hafi nk'imana yacu tuguhaye ishimwe mana tuguhaye icyubahiro tuvuze gukomera kwawe tuvuze imbaraga zawe twatuye ubwami bwawe twatuye kugira neza kwawe wumve gusenga tugusenga mana wumve gushima tugushima kuri uyu mugoroba uhabwe icyubahiro uhabwe ishimwe turakwimitsa ubumwami wacu turakwimitsa ubimana yacu turakwimitsa umubyeyi wacu natwe tuba ubwoko bwawe kandi uyu mwaka uje nawo mana igihe tuza kuzamura amajwi tukorera dedication uwakire kandi uzatwigaragarize uyu mwaka uzadukorera ibirenze ibyo yadukoreye tugende tuva mu bwiza tubujya mu bundi kandi uko umwaka urangiye tuzajya tuguhishimwe nk'iri mana akira amashimwe yacu akira icyubahiro tugukomeye amashyi tuguhaye impundu izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze muri twe mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo amen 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 ushobora kujya kwicarira reka uyu mugoroba dushimira Imana cyane birantangaje cyane kubona umuntu wari wasabye gushima Imana atabonetse ariko ngira ngo nukubera ko abantu bari bazi twihuta ntibiyandikishe kuko nzi neza yuko hari abantu benshi rwose bari kwifuza gushima Imana haleluya ariko kubera ko batabikoze kandi nukubera ko igihe cyacu ari gitoya reka mbibakorere amen reka nkuko nari ndimo kubivuga senga uyu mwaka mfite impamvu zo gushima Imana buriya iyo wabaye mu Rwanda ukarukuriramo umwaka ukarangira hatabaye imivurungano umwaka ukarangira hatabaye intambara ushima Imana kubera ko suko habuze abashaka kuziduteza suko habuze n'abashoboraga kuziduteza ariko igihugu cyacu kiri mu mutekano n'amahoro kubera Imana haleluya niyo nibyo bitaba hari ibihugu biri mu nzara hari ibihugu bigomba gutegereza imfashanyo zo hanze ngo bigarurire abaturage kandi twebwe buriya turinde igihugu kiri fragile kuko twe dutungwa n'ikirere iyi imvura itaguye ntabwo abanyarwanda bahinga iyi imvura itaguye ntabwo abanyarwanda beza icyo gihe dushobora kwicwa n'inzara ntabwo yatwishe kubera Imana haleluya murabizi corona yafunze ibintu byinshi hari imirimo yagiye yica ariko naratangaye cyane nuko ngira ngo Rwanda Revenue itagisenga ariko barimo kudekarara imisoro bavuze ko barengeje target ndavuga ntubundi ntabwo byagombaga gushoboka ariko byarakunze kubera Imana kuko muri hari igihe abantu babyitirira bakavuga ngo nukubera ubuhanga bwinshi twashyizemo abarego mwagiye muca bugufi kushobora gushyiramo ubuhanga bugafata ubusa ariko Imana ikavuga ngo ya jyewe buri mwaka ndabisengera ngo Imana uzampe kumva bavuga yuko n'imisoro twayitanze tukagera kuri target tugashima Imana kuko igihugu cyabonye imisoro natwe tubona ibikorwa amen uyu mwaka dufite impamvu yo gushima Imana coronavirus yagiye ifunga ibintu byinshi abantu benshi no muri no minsi yarazamutse gihe nabibwirira nanjye narayirwaye sinzi ubuntu wayingemuriye ariko agenda nakira abantu benshi nta kibazo kuri noheri numve simeze nk'uwo bateye urukingo narase ko konti vaccinishije kuki numva mfite sensation nk'uyu muntu bateye urukingo ndavuga nti buri nshobora kuba ngiye kurwara gripe ndagiye ngiye kwa muganga njyana na madamu baransuzuma basanga ndarwaye wasanga ni muzima byagarukiye aho ntabwo nongeye kurwara nta muriro nagize nta nkorora za zindi bavuga nta ndege nke n'iminsi ikurikiyeho naragiye kwipima nkora sport ngo numve yuko ndi muzima ariko ibimenyetso biba ari ibimenyetso kwejo bundi narapimishije barambwira atari ko haracyarimo ibimenyetso ndabwira nta kibazo nzahaguruka mu rugo ariko nta kimenyetso kirimo uyu munsi nakoze marche nsenga nasenze kilometero 8 mbwira Imana aka gasimba ntikamuze kujya gusenga mpera ku mutwe mbwira Imana uhere ku mano ugeze ku musatsi ntagenda barasuzuma basanga clean ubwo ntashimye Imana sinaba ndi ndashima
kuko buriya hari ibintu binyuraho hari igihe Imana yatwaye Abayisirayeli bageze mu nzira irababwira ngo nabanyujije mu gihugu cy'umutarwe kirimo inzoka z'ubumara na skorupiyo ngo ibirenge byanyu ntibyabyimbye ngo imyenda yanyu ntiyabacikiyeho ariko mu yandi magambo ishaka ari kubabwira ngo nizo nzoka ntizabariye nizo skorupiyo ntizabarumye hari iby'Imana iducisha iruhande twabona umwaka urangiye nitwibuke kuyishima kuko bitatubayeho impamvu tugira ibibazo abantu bendica bashima Imana kuko bagize ikibazo abataragize ikibazo bakumva nta mpamvu bafite yo gushima abataragize ikibazo nibo bakwiye gushima kuruta n'abagize ikibazo uwagize ikibazo Imana ikakimukuramo ujye uvuga ngo iyi Imana itaba mu ruhande rwanjye uriya yashoboraga kuba jyewe hari umukozi w'Imana yanyuraga kubasinzi n'abasambanye n'abandi akavuga ngo iyo bitaba ubuntu bw'Imana uriya yari kuba ari jyewe abafite ingo zimeze neza nimushime Imana iyo bitaba ubuntu bw'Imana izasenyutse n'urwaye rwari kuba rurimo suko twari beza n'ubuntu bw'Imana natwe twari abanyabyaha nk'abandi bose cyangwa twashoboraga kubaho haleluya hano mu itorero dufite impamvu zo gushima Imana ngira ngo uyu mwaka wa 2021 yari imyaka igoye cyane yanagoye n'amatorero menshi njya nsengera abashumba bagenzi banjye bafunze insengero ntizifungurwe n'ubu zikaba zigifunze ko zitashoboye kuzuza ibyangombwa hari n'izo tazigera zibyuzuza kuko ibisabwa byagiye bigira ubukana bukomeye muri iyi myaka utujuje igice cya hegitari y'ubutaka ubwo uwo bamufungiye burundu utarashoboye kubaka amakarabiro kubera ko amafaranga yari yabuze ubwo nawe ntarafungura ubwo ni ikibazo nibindi twebwe tukabona ibintu biragenda tushyizemo plafond dukoze parking siza amarange jewe ndicara ngabwira ngo mana why us kuki twebwe kubera Imana just by grace suko turi abakiranutsi si nuko turi n'abakire by the way hariho n'abatwibeshyaho bakavuga ngo iremera ngo abakire bo muri Kigali ngo niho bimugiye ngabwira nyamara muje mukareba imodoka ziparika nini hano wazibarira ku ntoki sibyo abantu baparika za V8 muri parking ya Remera ngira ngo imodoka nkuru ni za Prado V8 niba zinari nk'eshatu sinzi niba zinageraho nazo niyo nzibonye nzibona rimwe na rimwe ariko nibikorwa twakoze suko hari abakire nuko hari Imana kuko hari n'abakire hari aha abakire ariko bidakoreka ariko Imana yakoze ku mutima w'abantu ibikorwa birakoreka dufite impamvu yo gushima Imana kuko mu gihe byari biruhije impamvu ibindimo kubivuga cyane nuko umwaka ushize ntabwo twagize uyu munsi murabyibuka ntabwo uyu munsi wabayeho twari muri lockdown muri corona muri 2020 nibwo twujuje iriya nzimwe yongera ku yindi nibwo tujuje amazu y'abapastori nibwo twakoze ibikorwa byinshi hano mu rusengero uyu mwaka tusiga amarangi aho atarari dukora ibyumba byari bisigaye rusengero rwacu rusa neza nibisigaye Imana izabikora dufite impamvu yo gushima Imana haleluya kandi muri icyo gihe cyose ubwo byari bikomeye bityo impamvu nshima Imana ngira ngo ubu ndavuga nk'umuyobozi wa paruwasi jyewe nshima Imana cyane kubera ko mba mfite umutwaro w'ibibera hano iyo mbona kuvaho corona yaziye nta kwezi na kumwe twigeze duhagarika guhemba abakozi hari ahandi bakatse imishahara barayigabanya hari ahandi bayihagaritse burundu ariko nta na rimwe twigeze duhagarika imishahara y'abakozi bose ni iki cyambuza gushima Imana ndi umuyobozi wa paruwasi kubera Imana dufite Imana si uko abandi batayifite uwo ushima Imana kubw'ibyo yagukoreye n'undi agashima Imana kubw'ibyo yamukoreye kuba hari abandi bagize ibibazo ntabwo bizatubuza gushima Imana kuko iyo ushimye Imana ntibiba bivuga ko wirase kuri wa wundi ahubwo umufasha gusenga kugira ngo nibye nabyo bijye ku murongo ariko turashima Imana reka dushime Imana nk'abantu mfite imiryango nari imaze imyaka rero jyewe ngira umutwaro w'imiryango idafite abana imiryango idafite abana ariko uyu mwaka hari abantu bari kuri liste yanjye hano bari kuri liste yanjye umudamu umwe namusengeraga buri munsi ngamuhamagara mbwira ko yandikirimo
atira cyahari hanyuma yabyaye ndavuga ntaho nti nange mvuye kugisa nabandi tuzabasengera hari impamvu yo gushima imana imiryango ariko yabyaye uyu mwaka mwampepera tukareba abi imana yahaye abana gose mujye mushima imana buriya nubona nubona umubyeyi yabyaye hari igihe tubitekinga for granted kavuga ngo afuta ari umugore aratwita akabyara hari igihe atwita ntibirangire neza abo byarangiye neza mujye muzamura amajwi mushima imana haleluya uwigeze kuba umusore wese kera tukira abasore twaravuga ngo agahinda ku mutima kukamenywa n'igituza utereramo abasore barongoye uyu mwaka nifatanije namwe gushima imana mwapepe imana namwe tukababona ko muhari hari impamvu zo gushima imana arabarwaye imana irabakiza ariko ntabwo imana yahaye akazi uyu mwaka mwapepe imana tukareba abo imana yawe yarakuye mu bushomeri kawa akazi muri uyu mwaka murabibona nyine haleluya kandi nabandi basigaye inyuma namwe izabikora muhumure iyi imana ni imana yacu nakomeza nkatinda ariko ko ndashaka kugira ngo saving time tugira umwanya none wo gusengera umwaka uri imbere ndagira ngo dufatanye ijambo ry'imana muri iyi minsi nkuko nababwiraga gena rindi muri quarantine buriya ntimukange ikibi abanyarwanda baravugaga ngo byago ntugahore ariko kandi byago ntukabure buriya quarantine hari ikintu yamariye gikomeye ubundi ni mu bantu batajya baruhuka batagira concept yo kuruhuka ariko kubera ko noneho nta muntu washoboraga kumpamagara ngo aze kundeba nta naho nashoboraga kujya sinari nemerewe gusohoka kurenga gate y'urugo rwanjye nakoze ibintu bibiri nararuhutse ndangije ndasenga cyane cyane ninjoro kuko iyo waryamye ku manywa cyane cyane ni umusaza nkanjye ninjoro urakanguka ariko niba ari ikintu cyiza no gukanguka nijoro wumva ibintu byose bicecetse ugakanguka nka saa cyenda ukicara ugatega amatwi imana ukabaza imana ngo ariko mana uranshakaho iki namivuga nange ndumva ndindiriye cyo mbwira kijya kine seza cyane kimpani bicu mu Mwami ngute samatwi icyo nshakaho ni iki haleluya buriya nta kintu cyiza nko kwicarana n'Imana muri babiri nta kintu cyiza nko gutega Imana amatwi ibindi bintu byose bicecetse ukabwira Imana ngo mana this time ubu noneho sindi buvuge vuga nanjye ndumva ukamara amasaha abiri uri quiet nahoze mbwira mugenzi wanjye w'umupastori yari yansabye ngo tuzasengane noneho ndamubwira nti ni kubera ko muri no minsi nari ntarajya kwisuzumisha uyu munsi ndajya kwisuzumisha ndebe yuko nakize ubwo rero nibyo gusengana ntibinariko reka nkurangira uko bigenza genda uzicare kuri altari y'urusengero ushinzwe hanyuma ubwire imana ngo mana vuga nanjye ndumva uru rusengero uratubwira ngo dukore iki haleluya murabizi nigeze kubabwira coronavirus igitangira ibintu byose tubona byahagaze nafashe umunsi senga imana yego nse imana ko twari mu masengesho hagati muri buka korona itangira twari tugeze ku munsi wa 16 wa 40 mbwira imana imana ko twari tugeze hagati mu masengesho y'iminsi 40 dukora iki rero ako kantu nkunda kubaza kukabaza imana kandi burya imana ntigidutetereza iravuga ngo bwira abantu mukomeze kandi twarakomeje turagenda ibyo twari dufite kuri gahunda y'umwaka amasengesho twarayakoze twayunduye sistemu tujya kuri Zoom tujya kuri YouTube amasengesho araba ndetse bitwongerera n'umubare w'abantu bayakurikira
Hallelujah. Ubu ngubu icyo giye twagiye muri coronavirus, YouTube yacu ifite aba subscribers bagera ku 4,900. Ubu ngubu tugeze ku 10,000. Kuko umubare wagiye ku Imana yaratwiye ngo nimukomeze mugende. Uyu mwaka tuzanabikora neza kurushaho, tuzakomeza tugende. Hallelujah. Ariko mu ijoro ejo bundi ndimo gusenga Imana ibyo Imana ubu ngubu ngize Imana kuri bonane nkaba nakize uyu mwaka uratubwira ngo dukore iki. Imana impa amagambo tugiye gusoma muri Timoteo wa kabiri mwihute, ntabwo ndi bwigisha amagambo menshi kuko turaza gufata umwanya wo gusenga. Ubundi muri gahunda ibikorwa byose bigomba guhagarara saa 3, ariko ntabwo turi bugezeyo, ko ndifuza ko mutaha mbere mukava mu nzira. Timoteo wa kabiri, ariko muze kunyemerera dufata umwanya wo gusenga, dusengera umwaka uje, tuvugeho umugisha, tuvugeho ibitangaza, tuvugeho ibimenyetso. Timoteo wa kabiri igice cya mbere, turava ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 7. Paulo yandikira Timoteo aramubwira nkorera nkurikije basogokuruza, mfite umutima utancira urubanza, niyo nshimira yuko nkwibuka ubudasiba uko nsenze ku manywa na nijoro, nibuka amarira yawe ngakumbura kukureba ngo nuzure umunezero, kuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru y'isi no muri nyoko unike, kandi nzi neza ko kurimo nawe. Nicyo gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake iyo waheshejwe no kurambikaho ibiganza byanjye, kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo no kwirinda. Haleluya. Ariko umurongo Imana yampaye n'uriya murongo wa 6 uravuga ngo nicyo gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake iyo waheshejwe no kurambikaho ibiganza byanjye. Nkunda uburyo mu Cyongereza babihinduye muri translation imwe, aravuga ngo fan your gift into a flame, ngo nicyo gituma nkwibutsa guhungiza impano y'Imana ikurimo kugira ngo yongere yake. Haleluya. Ndakwibutsa guhungiza impano y'Imana, fan your gift into a flame. Haleluya. Murabizi iki gihe cya coronavirus cyazanye ivu ku muriro w'abantu benshi. Abantu benshi kubera kwicara mu rugo bagezaho ngaho bumva no kujya mu itorero bitakiri ngombwa. Bamwe ndetse batangira kubishakira ibisobanuro. Niba mujya musoma cyangwa mukurikira kuri za social media, abantu benshi barakubwira ati ariko twabonye ko n'abapastori atari ngombwa, twabonye yuko n'insengero n'uburyo nta nicyo zongere nta nicyo zimaze, twabonye yuko no gutanga ibya 10 n'amaturo burya n'ubusambo bwa pastori rirya nivu ryagiye ku mpano z'abantu benshi, kuko iby'Imana yavuze niko kuri. Haleluya. Iby'Imana yavuze niko kuri, ntabwo bizigera bihinduka. Imana iravuga ngo uko mubona wa munsi urushaho kwegera, ntimukirengagize guterana kwera nkuko benshi basigaye babikora. Imana ikavuga ngo niba urukundo rwawe rwo gukunda itorero, niba urukundo rwawe rwo gukunda fellowship n'abandi rwaraje ivu, mujya mubona ikara ryenda kuzima ritangira hejuru rizaho ivu, ariko wahungiza ivu rikavaho ukongera ukabona ikara ritukura. Nicyo aya magambo avuga. Iyo Paulo abwira Timoteo ngo fan your gift into a flame, ni ukuvuga ngo ongera uhungize, nutangira guhungiza. Murabiza babayeho ducana imiriro ariko no mu mbabura birabada, imbabura bashyiraho umumbunda hejuru bakajya bahungiza kugira ngo umuriro ufate, rimwe na rimwe bashyiraho peteroli abayifite, ariko abandi bashyiraho ibipapuro cyangwa utuntu dutoya kugira ngo amakara afate bagahungiza. Amen. Kera twajyaga duhungiza umuriro kugira ngo ufate. Paulo aravuga ngo hungiza impano yawe iveho ayo makara, iveho iryovu yongere yake. Kuko abantu benshi muri kino gihe corona yarabakonjesheje, abagenze mu bihugu by'Iburayi barabizi
mu gihe cy'itumba mu gihe cy'imbeho na kuko sinabyita itumba mu gihe cy'imbeho urubura ruragwa rugatwikira ibintu byose munsi y'urwo rubura ibyatsi birapfa ariko iyo urubura rumaze gushonga haza icyo bita spring ukabona ibibabi biratangiye bimeze ku biti mu gihe gito ukabona igihugu cyose kirongeye kiratoshye ukabona igihugu cyose cyongeye kirarabije ukabona igihugu kirongeye kirasa neza nicyo ngicyo bishaka kuvuga bikavuga ngo nyuma y'ubukonje bw'itumba nyuma y'ubukonje bw'igihe cy'imbeho hagomba kuza spring hagomba kongera gushibuka tukongera tukagira imbaraga haleluya Pawulo yandikira Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo wowe atsi impano yawe kongiza impano yawe kugira ngo yongere yake uyu mwaka muzabyumva cyane kuko tuzashyira imbaraga mu kwigisha izi nyigisho z'umuriro w'umwuka wera hungiza impano yawe igaragare ihungiza igaragarira abantu babimenye ngo kanaka afite iyi impano ko dufite impano zitandukanye ndaza kubigarukaho ariko Imana iravuga ngo uyu muriro uhore waka nk'abangirikani beza reka dusome igice cyo mu isezerano rya kera ndimo ndihuta ibindi tuzabigarukaho ejo turasoma mu Barewi mu gitabo cy'Abarewi ni naho ndi bwigishe cyane ndahatindaho mu gitabo cy'Abarewi mu gice cya gatandatu hari amagambo Imana yabwiye Mose ngira ngo dutindeho cyane Abarewi igice cya gatandatu turava ku murongo wa mbere aramubwira ngo Uwiteka abwira Mose ati tegeka Aroni n'abana be uti iri ni itegeko ry'igitambo cyoswa kijye kiba ku nkwi zacyo zo ku gicaniro kirareho buke umuriro ku gicaniro uhore waka umutambyi yambare ikanzu ye y'igitare n'ikabutura y'igitare ayambare ku mubiri we ayo rivu ry'igitambo cyoshejwe cyakongowe n'umuriro ku gicaniro ari yorere iruhande rw'igicaniro iyambura iyo myambaro yambara indi ajye gusesa iryo vu inyuma y'ingando z'amahema ahantu hadahumanijwe umuriro wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire umutambyi ajya ushyiramo inkwi uko bukeye awushyireho igitambo cyo koswa igice cyose mu bwoserezo bwacyo awosereze mu rugimbu rw'ibitambo by'uko bari amahoro umuriro wake ku gicaniro rudaca ntugasinzire haleluya ahangaha tubona ijambo rikomeye cyane usubiye muri iki gice Imana yabwiye Mose ngo mushyire igicaniro mu rusengero ngo kandi umuriro ujye uhore waka ntukazime haleluya umuriro ujye uhora waka ntukazime nyankumbura umunsi nuko mbona iminsi irimo kumpitana cyangwa irimo kwihuta ntabwo ngiye nta kirimo kuntwara ariko irimo irancika kera nkiri umuvugabutumwa najyaga nifuza kugira igicaniro gihoraho havuga ngo wampa kuba pastori nkagira itorero nyobora nakora igicaniro gihoraho nk'icya Dawidi kuko buriya Dawidi ibintu yazanye biri revolutionary muri Israel amaze kuzana isanduka y'Uwiteka akayishyira mu rusengero mu ihema yari yayubakiye yashyizeho abaririmbyi baririmba amasaha 24 bagasimburana 27 kuva ku cyumweru kugeza ku kindi cyumweru basimburana indirimbo zikazamuka imbere y'Uwiteka non stop wa mu bushobozi nk'ubwo nashyiraho abaririmbyi we nashyiraho abanyamasengesho bahimbaza Imana igicaniro ntikizime kuko umunsi tuzakora icyo kintu nibwo tuzabona imbaraga zirenze izo twe tujya dutekereza murabizi kino gihe abantu barakubwira ngo rega pastori ngo ibyo ntibyashoboka ngo Imana iduhamagara ntitwitabe tuba turimo gushaka umugati nkavuga nti ntabwo ari byo hari abantu benshi narabibaze nsanga bishoboka reka mbere cyo buryo bishoboka nge ngiye kujya muri retirement ikiruko kizabukuru hari nabandi bantanzeyo hari urubyiruko rwinshi rutari rwabona akazi hari nabandi bakuru batagafite
ushatse gukora igicaniro bajya baza nkajya ku gicaniro kuwa mbere hari n'abandi bigenga mu kazi ahubwo ikibura murakizi kumva ikibi bivuga uyu muriro ujye uhora waka zime hari gihe mura deperi mu gakinjiro bari bafite aya magambo yari yanditse imbere kuri altari yabo murabyibuka kera babaye ino muri za 1984 nibwo yatangiye kuzamuka nta na rimwe nigeze nca kuri adeperi icyo gihe mu gakinjiro iteka ryose habaga hari abantu bari ku gicaniro basenga haleluya ariko nahano birashoboka nahano bizakunda uyu mwaka tuzabigerageza wena ntituzatangira dukora iminsi irindwi ariko mwitegure ko kuwa gatanu tuzashyiraho igicaniro uwa gatanu wo kwiyiriza ubusa no gusenga tujye tuza dufite icyumba cy'amasengesho cyashyizweho hanyuma nitumara gufatisha umuriro wake ufate n'iyindi minsi uyu muriro ugihora waka ntukazime ku gicaniro haleluya Dawidi yashyizeho abantu bakaririmba igihe yaba abonye umwanya akavuga ati nkunda kuza nka joining abandi kandi yari umwami uhora rwana n'intambara zikomeye ariko muzarebe mu gihe cya Dawidi amaze kuzana isanduku y'Imana umuriro uhora waka ku gicaniro ngo Dawidi anesha abamori Dawidi anesha abafilisitiya Dawidi anesha abamoni kunesha kwacu kuva kuri uyu muriro uhora waka ntuzime haleluya kuko hari igihe usanga twarasinziriye kandi iyo musinziriye hari akantu twajyaga twiga bize mu Kinyarwanda cya kera ariko ibyo bizwi n'abantu b'abakade nkatwe kavugaga ngo impyisi yagiye Nyanza karo kwibuka ko kantu isanga basinziriye ngo iterura ingoma ngo igeze ku gasozi ngo ingoma irayicika ngo yikubita hasi irarangira hari igihe impyisi sanga dusinziriye igaterura ibintu biri precious hari igihe satana sanga dusinziriye agaterura ibyo twari turinze imana ikavuga ngo mujye muba maso uyu muriro ugihora waka ntukazime impamvu kenshi abantu bacana umuriro ahantu habinyamaswa nyinshi iyo abantu bacanye umuriro inyamaswa zibwira ko abantu bari maso iyo twacanye igicaniro kigahoraho umuriro ugahora waka ntuzime na satana amenye ngo bari abantu bari vigilant bari alert bari maso uyu muriro ugihora waka ntukazime haleluya ariko uyu muriro ntabwo ari umuriro w'abagucanye gusa ntabwo ari umuriro w'okota wari umuriro uriho igitambo kuko imana yabwiye aroni mose yabwiye aroni ariko imana yabwiye mose abwira aroni aramubwira ngo tegekaroni n'abana buti iri ni itegeko ry'igitambo cyoswa kijye kiba ku nkwi zacyo zo ku gicaniro kirariho buke igitambo ku gicaniro haleluya hari ahantu Eliya yari yagiye impaka n'abahanuzi ba Bayali mu gitabo cy'abami igice cya 18 abami ba mbere arabwira bati babahe igitambo cyanyu babahe n'iziko ryanyu mugende mubaga impfizi yanyu nimurangiza mutakambire Bayali Bayali yari imana y'inkuba yari imana y'umuriro uva mu ijuru yari yarabwira ngo uyu munsi turaza kureba imana isubirisha umuriro araba ariyo mana haleluya noneho we yarabizi neza yuko imana yacu niyo mana y'umuriro ntabwo ari Bayali bajyaho bari ikebagura barasenga Bayali tubabarire manura umuriro twavuze kuri imana y'inkuba manura inkuba ukubite kino gitambo babimenye kuri imana wapi bigeje saa cyenda rero gatumva nabahaye inda ya bukuru kuva saa tatu amasaha atandatu yose mwayihariye muri abantu bagera kuri 400 n'abandi nimundeke nanjye nigeragereze icyambere ngo asane igicaniro cy'Uwiteka haleluya asana igicaniro cy'Uwiteka bene data ndagira ngo iki kintu mucyumve asana igicaniro cy'Uwiteka hanyuma arangije ngo ashyiraho igitambo
arangije ngo isaha yo gutamba igitambo igeze arabwira ati kandi mutaza kugira ngo unakoresheje maji nimusukeho amazi mwuzuze ngo basukaho intango y'amazi ngo arongera avuga ati musukeho n'iyindi ngo birarengera neza bitwikira igitambo n'inkwi n'amabuye arangije aravuga ngo mana imana ya Aburahamu mana ya Isaka mana ya Yakobo uyu munsi bimenyekane ko ari wowe mana haleluya ngo kandi ko ndimo guhindura aba bantu ngo imitima yabo ikugarukeho nk'umukozi wawe ngo muri rumanuka mu ijuru ngo wow ngo kubita zankwi na cya gitambo na yamabuye ngo n'umukungugu n'amazi byose ngo abantu babibonye bikubita hasi baravuga ngo Uwiteka niwe mana haleluya ntabwo umuriro w'Imana ujya umanuka ku gicaniro nta gitambo kiriho abantu benshi iki ntabwo baragisobanukirwa ntabwo Imana yigeze yanga gukora ntabwo Imana yigeze inanirwa gukora ahubwo yabuze abantu bashyira igitambo ku gicaniro yabuze abantu babwira Imana ngo mana niba ushaka igitambo I will be ndashyira igitambo ku gicaniro nawe umanura umuriro isimenye y'ukuri Imana abantu bavuge ngo Uwiteka niwe mana uyu mwaka uje mugiye kumva inyigisho z'imbaraga mugiye kumva inyigisho z'umwuka mugiye kumva inyigisho z'umuriro mugiye kumva inyigisho z'ibitambo ko turashaka kubona imbaraga z'Imana zikora muri ritorero turashaka kubona imbaraga z'Imana zikora mu bana turashaka kubona imbaraga z'Imana zikora mu rubyiruko turashaka kubona imbaraga z'Imana zikora mu bagabo turashaka kubona imbaraga z'Imana zikora mu bagore turashaka kubona imbaraga z'Imana zikora muri community abantu bakamenya ko Uwiteka ari we mana haleluya kuko hari ibintu twazanye bya intellectualism kuko twarize dufite za masters na za PhDs twibagirwa yuko PhD idafite umuriro ni paper ni igipapuro Dieu wabwira ndabifite ibipapuro ndabifite ariko biri useless sinyambi batera ho rwenya hano hari umunsi twahunze hanyuma ndebe ibipapuro byanjye nsanga aho ngiye sinzasaba akazi ibipapuro byarasigaye muri amverope yabyo n'ubu biracyarimo hari harimo masters yo mu Bwongereza harimo lisansi yo muri nationale du Rwanda harimo bachelor's yo muri nationale harimo diplome ya secondaire kuko twebwe twakoraga bachelor's na lisansi byari bitandukanye hanyuma ngarutse nsanga bibye gitari bibye kamera bibye amakote ntabo twaye ibipapuro ndavuga ndiko bya ibipapuro burya biri useless buryo ufite akamaro ni jyewe iyo ntari ibipapuro bitakaza gaciro ubundi ntabwo Imana yigeze itubwira ngo nimunzanire ibipapuro byanyu yaravuze ngo tanga umubiri wawe ubigitambo kizima wishyire ku gicaniro haleluya ntabwo Imana ikeneye kashi zawe oya uziko bikora ubu mu mufuka wanje harimo imfunguzo harimo urufunguzo rwa office harimo urufunguzo rw'imodoka harimo n'udukashi tukeya ariko ubu ngubu niteruye nkishyira hariya ku gicaniro ubwo n'imodoka ibigiyemo n'inzu ibigiyemo ibyo ntunze nanjye ubwanjye byose biba biri ku gicaniro kuko iyo ngiye ibyanjye biza binkurikiye haleluya Echi Imana ishaka ni wowe Imana iravuga ngo ndashaka igitambo ku gicaniro wiriyo uzira Imana ubwira Imana ngo mana kandi abantu benshi ikosa bagira bibwira ngo utanze bishyize igitambo ku gicaniro ngo Imana igicijose oya Imana iravuga ngo ya mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima bishimwa ni Imana ngo niko kwikorera gukwiriye haleluya ndagira ngo uyu mwaka buri muntu wese afite impano ye ariko niba nta niyo ufite ubwira Imana ngo mana rero jyewe nta nubwo nzi n'impano yanjye icyo nzi ni kimwe ndiho so ubwo ndiho I come as I am njukundi ubwo ibindimo byose n'impano zanjye n'ibintunze nanjye ubwanjye njukundi wishyire ku gicaniro ubwira Imana ngo noneho manura umwuka n'umuriro abantu bumve igitambo cy'Uwiteka uko kimera
Hallelujah. Uyu mwaka ndagira ngo mubyumve. Nta nubwo ari ngombwa ko mbyumva kuri uyu mugoroba, ariko uyu mwaka iyi nyigisho tuzayicengera, iyi nyigisho tuzayisubiramo, iyi nyigisho tuzayigarukamo muri 40 niyo tuzasengeraho. Ndizera ko tuzajya kurangiza umuriro w'umwuka yaramanutse tukajya tubona ibitangaza by'Imana. Hallelujah. Hari igihe njya nkumbura nkakumbira igihe cya ba Pawulo avuga ariko Mana, kuki ba Pawulo bagendaga bakabwiriza ubutumwa ibitangaza n'ibimenyetso bigakoreka, kuki muri ino myaka yacu? Kandi Imana yarabimbwiye neza ngo muzakore nk'uko bakoraga ngo namwe muzabibona. Hallelujah. Reka dushyire ibitambo ku gicaniro, n'ubundi umuriro Imana niyiwumanura. Ubwire Imana ngo Mana, dore ngiki gitambo cyawe nishyize ku gicaniro, use me. Buriya niba ari isengesho rikomeye, uwitwa Rick Warren, Pastor Rick Warren yaravuze ngo isengesho rikomeye ribaho ni ukubwira Imana ngo use me, ngo ndakwihaye unkoreshe. Kwinaga ku gicaniro ukabwira Imana ngo hasigaye jyewe nagiye ku gicaniro manura umwuka n'umuriro. Bigeze ku bibazo witwa John Wesley, yazanye ububyutse mu Bwongereza mu kinyejana cya 18. Baramubwira ati John Wesley wanga ryawe ni irihe? Arabwira ati jyewe nafashe ubuzima bwanjye mushyira ku gicaniro cy'Uwiteka, ndamubwira ngo cana umuriro abantu baze bote. Haleluya. Bayovuga ngo ariko hari ahantu wahumura, hahumura, hahumura igitambo. Amen. Reka umuriro w'umwuka umanuke muri iyi myaka turimo, abantu babone imbaraga z'Imana. Reka umuriro w'umwuka manuke, abantu bazavuge mwumva twabonye Imana imanura umuriro, nkuko byagenze mu gihe cya Eliya. Uwiteka tugirire neza uyu mwaka uje, akure coronavirus mu mikorere yacu y'igihugu, hanyuma hasigaye murebe imbaraga y'Imana igiye gukora. Tuzashaka imbaraga mu matorero shingiro, tuzashaka imbaraga mu miryango y'urubyiruko, tuzashaka imbaraga no muri Sunday school, tuzashaka imbaraga mu bagabo n'abagore, kuko umwuka namanuka muzabona impinduka zikomeye cyane cy'Imana igiye gukora. Iteka ryose y'umwuka yamanutse, abantu babonye Imana. Haleluya. Nge nyankunda ukuntu Yohana Umubatiza yabwiye abantu, ndimo ndagana ku musozo, Yohana yabatizaga abantu bakaza kumwumva, arababwira ati ariko buriya ntabwo mubizi, genda babatiza mu mazi mugasohokamo mukonje, ariko mu minsi mikeya hazazunduta azababatirisha umwuka n'umuriro. Haleluya. Azabafata. Riri jambo ndarikunda cyane kubera ko ni nkaho Yesu yabahagaze mu mugezi w'umuriro n'umwuka, akavuga ati muzaza abaplonje mu mugezi musohokemo mugurumana. Haleluya. Azababatiza mu mwuka na faya n'umuriro. Amen. Aya magambo ndayakunda cyane, kandi koko iyo tugeze mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri, ngo abigishwa bari biyicariye nk'uko twicaye, ngo barimo gusenga bahuje umutima, kuko Yesu ntabwo yerera ababwiye bizabaho uko bizaba biteye, yerera ababwiye ngo ngiye kwa Data nzaboherereza ibyo Data yasezeranije, ngo bicaye bategereje ku munsi wa Pentekote usohoye ngo bumve ikintu kimeze nk'umuriri. Ntabwo cyaje nk'umuriro, cyaje nk'umuriri ngo nk'umuya guhuha cyane, ariko ngo agiye kubona bona ibirimi by'umuriro, ngo cyageze mu cyumba kimera nk'umuriro ariko munini cyane, noneho wigabanyamo ibice 120, kuko ngo abari barimo n'Imana yari yababaze, yari izi umubare wabo, yari izi n'amazina yabo, yanditseho ngo biramanuka mu ipa kimwe, ariko nibigeramo biritandukanya, umuriro ujye kuri Tasiani, undi ujye kuri Karegesa, undi ujye kuri Penina, undi ujye kuri Manweli, undi ujye kuri Rukwatage, undi ujye kuri Antoine, kandi buri muriro uragenda wanditseho izina rya buri muntu. Uri specific, kuko niba akaza ubwenge ari umucuruzi ntabwo azahabwa impano ya Ntwane w'umupastori. Jyewe hazaza ururimi rw'igipastori, we haza ururimi rwa business, ariko byombi nibihura umurimo w'Imana ujya imbere. Haleluya. Kandi ntuzifuza ururimi rwanjye, kuko urwanjye n'urwanjye nawe ufite urwawo. Halo. Usenga azabona urw'umunyamasengesho,
ushinzwe gukora cash hari umugabo w'inshuti yanjye kera tukira abasore twakundaga kubwiriza ubutumwa akambwira ati wowe uhamagariwe kubwiriza ubutumwa giye nzajya nkora cash ishyigikira umurimo kandi koko niko ameze akora cash agashyigikira umurimo afite n'amafaranga kora cash agashyigikira umurimo nubwo nakunda kuvuga ubutumwa ariko we yarambwiye ati giye umuhamagara wange so kumvuga ubutumwa nubwo mvuga ubutumwa murimo wange ni ugukora cash ubwo yahawe ururimi rwo gukora cash undahabwa urwo kuyobora undahabwa urwo kureba ibi nabiriya hanyuma twese twajya hamwe atsa impano yawe fan your gift into a flame hungiza impano yawe yake uyu mwaka nyemerera tugiye gusenga ubwira imana ngo mana manura umwuka n'umuriro impano yanjye yake abantu bayibone haleluya hanyuma reka ndangirize mu Bakorinto kabiri ikizavamo ndangize dushima imana hanyuma duture niturangiza dusengera umwaka turafata umwanya ndanga ko tuza kugera saa 3 ntabwo turi bugere rwose hanyuma dusengera uyu mwaka izindi nyigisho tuzazikomeza ejo ni kuri bonane tuzongera twigize inyigisho no kuri no ku cyumweru tuzaba dukomeje gahunda yacu kuko urutonde rw'inyigisho dufite muri uyu mwaka zose zubakiye kuri iki kintu cyo kuvuga ngo atsi impano yawe shaka impano yawe izanira imana hanyuma turebe imbaraga tugiye kubona muri kino gihe Abakorinto ba kabiri igice cya mbere cya kabiri nako niho tugiye gusoreza Second Corinthians chapter 2 amagambo gunda cyane Paulo yandikiye Abakorinto arababwira ngo ariko Imana ishimwe haleluya ariko Imana ishimwe kuko ihora iturangaje imbere I like this kakarunda gakunda cyane nkunda kumva iyo turimo gukora Imana iturangaje imbere haleluya uratwimagine tugenda inyuma y'Imana yiturangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo no gukwiza hose impumuro nziza yo kuyimenya kuko turi impumuro nziza ya Kristo ku mana hagati y'abakira n'abarimbuka rero icyo nkundira ibingibi wari wanyura ahantu ariko ndavuga cyane cyane ku bakunda inyama ariko nubwo nanjye ntazikunda nkunda agasimeri ka brochette ntabwo nkunda inyama ariko simeri ya brochette ihumura neza ndabeshyara hari igihe unyura ahantu wokeje brochette ukumva kabisa impumuro ya brochette rero hano Pawulo aravuga ngo twebwe Imana ihora iturangaje imbere noneho twaba turi ku gicaniro tukakwiza impumuro nziza ya Kristo aho tunyuze akabwira rwose kuki uyu muntu ahumura nka brochette akabwira ngo he's on fire haleluya kuki uyu muntu twumva ahumura neza bakabwira ngo he's on fire arimo aragurumana akakwiza impumuro nziza ya Kristo aho agenda hose atsa hungiza impano yawe yake uyu mwaka tangira wibaza ngo mana manura umwuka n'umuriro abantu bamenye ko mfite Yesu haleluya abantu babone Yesu kuko icyo umwuka zira icyo umwuka canira umuriro no kugira ngo ususuruke kandi nususuruka abantu babone Yesu kuko yisi konje wowe ukaza ususurutse bakubazaho woteye amen iyi sinuka ukaza uhumura neza akubaza ko ga perfume aho akavanye akababwira ngo jyewe nicarana na Yesu nkavanamo iyi fire nkavanamo iyi mpumuro nkayikwizaho ngenda hose reka rero ngarukiriza ahangaha ariko nongere mbwire buri muntu wicaye hano ngo atsa hungiza impano yawe yongere yake amen wari umaze gusinzira Imana irambwira ngo yewe usinzire we kanguka nimureke muri iyi minsi buri muntu wese azana impano ye azana igitambo cye ku gicaniro hanyuma tumanura umuriro tubwire Imana ngo mana dore ngaha turahari twashyize ibitambo ku gicaniro
nawe manura umuriro abasigaye abantu baze bote kandi impumuro nziza ya Kristo kuko duhari Imana waho umugisha rero tujye muri uyu mwaka uje mu mbaraga nshya kandi tujyane impumuro nziza ya Kristo aho tugenda hose kuko muri twebwe umuriro uzajya uhora waka ntuzime ku gicaniro reka umutima wawe w'igicaniro umuriro w'umwuka umanukireho ibitekerezo byawe nkunda ahantu mu byahishuwe barava ngo nuko marayika afata imibavu ngo ayongera mu masengesho y'abera ngo bizamuka nk'umubavu imbere y'Uwiteka reka ibyo turi byo byose nibiri muri twebwe binezeze Imana amen. Indirimbo ariko bayikuye no muri Zaburi ya 19 murayizi iba muri Rivers of Babylon yaririmbwe na Boniem harana bagiraho bakaririmba ariko n'amagambo muri Zaburi ya 19 ngo reka amagambo let the words of our mouth and the meditations of our hearts be acceptable in thy sight ngo reka amagambo yacu nibitekerezo nibyo twibwira mu mitima yacu ngo binezeze umutima wawe bizamuke nk'impumuro nziza imbere y'Imana. Haleluya. Reka iyi mibavu tugiye gushyira ku gicaniro. Hanyuma umuriro numanuka Imana ihumurirwe neza. Ivuge ngo numvise ahantu abantu banshaka. Numvise ahantu abantu bampaye igitambo nange ngiyeyo. Uriteguye. Mwagurike tubanze dusengere kuri iki ngiki. Tusengere kuri iki wibwirira Imana icyo nyankundira Imana nigisha gutya Imana ikagira ikibwira buri muntu ikamubwira ngo wenda gushaka wiki wowe uyu mwaka uri imbere Imana irakubwira ngo iki ugiye kuba iki ugiye kwatsa iki ugiye kuguruma nuti mwamivuga nange ndu ndindiriye cyo ngira kijya kiseza cyane ye gusenga Imana buri muntu wese aho hari noneho we kureba umwaka turangije kuko twabigize umwanya wabyo uyimagine muri 2022 urimo gukorera Imana mu mpano yawe ntuzisuzugure ntuzigaye kuko ntabwo Imana ikugahira ibitambo byawe niko nayo ivuga muri Zaburi ya 50 ntabwo Imana igaye ubutunzi bwawe kuko isi n'ibiyuzuye n'ibyayo ntabwo Imana igaya ubwenge bwawe kuko ifite ubuhagije niyo yaremye ijuru n'isi shyira ku gitambo cyayo shyira ku gicaniro cyayo icyuricyo ubwira Imana ngo Mana njukondi njukunzi yuzume Mose yafashe inkoni yumye ayinaga imbere y'Uwiteka yikubise hasi ihinduka inzoka nzima niyo wa nawe wabumva wumye uyu munsi niyo waba wisuzugura wigaya hari igihe Mefibosheti yaje imbere ya Dawidi aramubwira ngo nkanjye ndinde ukomeze nk'intumbi y'imbwa Dawidi yashoboraga kumubwira atari kuri igikomangoma ntabwo uri intumbi y'imbwa twebwe turi abana b'Imana niyo waba udakize niyo waba utari umuhanga niyo waba wisuzugura niyo n'abandi baba bagusuzugura menya ikintu kimwe ngo Imana yo ikwakira ukuje
shyira igitambo ku gicaniro ibindi ubahe hari uwakuremye dusenga Imana turagushimye mwami Mana yacu uyu munsi twishyize ku gicaniro cyawe nk'ibitambo bizima ndasengera buri muntu wese uri aha ngaha nanjye ntikuyemo reka tujye ku gicaniro cyawe nk'ibitambo uyu mwaka wa 2022 ugiye gutangira tuwutangire dufite iyo dedication Mose waramubwiye ngo icyo ufite mu ntoki n'icyo ati ni inkoni gusa uramubwira ngo nagi iyo nkoni imbere yanjye ayinaze imbere yawe ihinduka nzima natwe mwami tuje uko turi tuje mu buke bwacu tuje mu buswa bwacu tuje mu butunzi buke bwacu tuje mu ntege nke zacu tuje uko turi ariko icyo tuzi ni kimuri hagije reka imbaraga z'umwuka wawe zimanukire kuri aba bantu bose reka imbaraga z'umwuka wawe zimanuke nk'umuriro reka imbaraga z'umwuka wawe zimanuke zifata imibiri yacu zifata ubwenge bwacu zifata imitima yacu zifata ubutunzi bwacu muri iyi myaka iri imbere mana udukoreshe mu buryo budasanzwe kuko twikize gucaniro cyawe nk'ibitambo bizima ijambo ryawe riratubwiye ngo uyu muriro ujye uhora waka ntukazime reka ku mitima yacu hahore mu uyu muriro wo gushaka kugukorera wo gushaka kukubahisha wo gushaka gushyira hejuru izina ryawe reka muri uyu mwaka uje mana abantu bazabibone aho tuzanyura hose impumuro nziza ya Kristo izajyane natwe kuko umuriro w'umwuka uzabugurumana mu mitima yacu reka imbaraga zawe zimanuke zimanukire ku mibiri yacu reka imbaraga zawe zimanuke zimanukire mu bwenge bwacu reka imbaraga zawe zimanuke zimanukire mu mibiri mu mitima yacu reka imbaraga zawe zimanuke zimanukire ku bugingo bwacu kandi mwami aho tugenda hose abantu babone ko hari intambwe duteye reka icyubahiro cyawe kigaragare mu buzima bwacu uyu mwaka wa 2022 mana iritorero hano urusengero hano Remera turahasengeye nkuko tuza gusengera itorero muri rusange ariko uyu nguyu ubwo turasengera hangaha uze wime ushyira igicaniro cyawe hagati muri twebwe iminsi yose mana tugutambira ibitambo bizima by'imitima ikunze imbaraga zawe zikorere muri twe kandi imbaraga z'umwuka zitura aha hantu umuriro wawe wake ubwoko bwawe bugurumane ubwoko bwawe butware umuriro ubwoko bwawe bumurikira abandi ubwoko bwawe mana bukora umurimo wawe nk'uko ubishaka umva gusenga tugusengeye aha ngaha twishyize ku gicaniro nawe manura umuriro ahasigaye twebwe tujyane impumuro nziza ya Kristo aho tugenda hose izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ubushake bwawe bukorwe aho tugenda hose mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo amen amen Gira. Amen.
Haleluya. Turavuga umugisha kuri uyu mwaka wa 2022 tugiye kwinjiramo mana. Twagushimiye ku bwa 2021 ariko 2022 turayireba iri imbere yacu ariko ntabwo turayigeramo. Ariko turayisengeye. Turasenze ngo twinjire muri uyu mwaka mu mbaraga nshya. Turasenze ngo twinjire muri uyu mwaka mu migisha mishya. Turasenze ngo twinjire muri uyu mwaka mu migambi mishya. Turasenze ngo twinjire muri uyu mwaka muri gahunda nshya. Imbaraga zawe mana zibe kuri uyu mwaka 2022. Turasengera ukwezi kwa mbere. Turasengera ukwezi kwa kabiri. Turasengera ukwezi kwa gatatu. Turasengera ukwezi kwa kane. Turasengera ukwezi kwa gatanu. Turasengera ukwezi kwa gatandatu. Turashyira mu biganza byawe ukwezi kwa karindwi, no kwa munani, no kwa cyenda, no kwa cumi, no kwa cumi na kumwe, no kwa cumi n'abiri, kugeza ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 kumwaka utaha. Kuva ku itariki ya mbere tuza gutangira mu mwanya uri imbere. Ayo masaha yose ukwangana tuyashyize mu biganza byawe. Iyo minsi yose ukwangana tuyashyize mu biganza byawe. Ayo mezi yose ukwangana tuyashyize mu biganza byawe. Turayasengeye Imana ngo aya mezi yose azaba mezi y'umugisha ku gihugu cyacu, azaba mezi y'amahoro. Turavuga amahoro, turavuga umutekano, turavuga uburumbuke, turavuga imvura igwira igihe gikwiriye, turavuga izuba riva mu buryo bukwiriye, n'ibyica imyaka n'ibyica abantu. Turavuga Mwami Imana, umwaka wo gukizwa ibyorezo byose, ukaturinda ibiza by'uburyo butandukanye, utaturinda ibyorezo, ukaturinda imitingito, ukaturinda intambara, ukaturinda umutekano muke, ukaturinda amakimbirane. Mana, uyu mwaka uri imbere uzaba umwaka w'umugisha ku gihugu cyacu, uzaba umwaka w'uburumbuke, uzaba umwaka w'ububyutse, uzaba umwaka w'imbaraga, uzaba umwaka w'umugisha. Turavuga umugisha ku Banyarwanda bose, turavuga umugisha ku bana abavutse n'abazavuka muri uyu mwaka, bazavuka ari abanyamugisha. Turavuga umugisha ku rubyiruko rwacu, turavuga umugisha ku ngo z'Abanyarwanda, turavuga umugisha Mana ku bayobozi b'Abanyarwanda. Uzabaha umwuka w'ubwenge n'ubuhanga n'ubushobozi, uzabahera zose zose zikenewe kugira ngo igihugu kigende neza. Mana, uyu mwaka uri imbere uzabanemo natwe, uzabane n'abasirikare bacu, uzabone n'abapolisi bacu, uzabane na intelligence yacu, kugira ngo igihugu kigire umutekano. Abazagerageza kutwicira umutekano, abazagerageza kutudurumbaniriza amahoro, Mana, abo ngabo uzabakumire, ubarinde. Imigambi yabo turayipfobeje, imigambi yabo turayigwabije, imigambi yabo tuyiburijemo, imigambi yabo turayivumye, imigambi yabo turayicyashye, imigambi yabo turayohereye. Ibyuka y'abadayimoni yose yagerageza kuturumbanya kino gihugu turayamaganye, tuyikuyeho. Twejeje ikirere cy'iki gihugu, turagifunguye, turacyaguye. Uzaba umwaka w'ububyutse, imbaraga z'umwuka wera zimanukire ku gihugu. Twumve impundu z'agakiza mu mpande zose z'igihugu, twumve ububyutse mu itorero ryawe, uhembure umurimo wawe. Mana, uyu mwaka wa 2022 uzaba umwaka wo guhembuka ku matorero yose, uzaba umwaka wo gusubira mu murimo, uzaba umwaka wo kongera gukingura insengero zifunze, uzaba umwaka wo kongera guterana twisanzuye, uzaba umwaka wo gukuraho udupfukamunwa, uzaba umwaka Mana twese tuzavuga ngo Uwiteka dukoreye ibitangaza, natwe turishimye. Mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo, dufasha ubutware waduhaye kuri coronavirus. Turasenze ngo uyu mwaka wa 2022 uzaba umwaka Mwami wo gushira kwayigakurwaho, uzaba umwaka wo kuvana udupfukamunwa ku minwa yacu, uzaba umwaka wo gufungura imipaka, abantu bakongera bakagenda batagomeye kongera kuzana ibimenyetso by'uko bikingire cyangwa n'ibindi byose. Uzaba umwaka w'ubuzima buzima, uzaba umwaka w'imbaraga. Wumve gusenga, tugusenga Mana. Turasenze ku kigihugu cyacu 2022, uzaba umwaka mwiza, uzaba umwaka w'imisoro igenda neza, uzaba umwaka w'ibikorwa remezo bimeze neza, uzaba umwaka uzaturinda ikintu icyo ari cyo cyose cyashobora kutwangiriza igihugu. Wumve gusenga, tugusenze Mana. Wowe uri Imana ibona byose, uri Imana izi byose. Twe turasaba ibyiza, turavuga ibyiza, turasengera ibyiza, uzabikorera igihugu cyacu. Kandi mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo, turasengera itorero ryawe, turasengera abayobozi b'itorero, turasengera ababishops bose, turasengera abarepresentare kuko baba bitwa mu mazina yabo, turasengera abapastori, turasengera abavugabutumwa, turasengera abaririmbyi, turasengera abakristo. Mana, uyu mwaka usuke imbaraga z'umwuka, uhembure umurimo wawe, uduhe Pentekote yacu, imbaraga zawe zikora ibitangaza mu itorero, kandi uzabibona wese azavuge ngo Imana iri muri iki gihugu. Kandi mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo, turasengera imiryango y'Abanyarwanda, abagabo n'abagore bari mu makimbirane, abashakaga gutandukana. Turasenze ngo imbaraga zimanukire kubasubiranya, turasenze ngo imbaraga zimanukire gusana imiryango,
turasenze ngo imbaraga zimanukire kuzana ubwumvikane kandi mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo utugirire neza rwose tuzabibonesha amaso dusengeye urubyiruko rwacu abitegura kubaka ingo uzazibubakire neza nabatari bo nabo zabana kandi babifuza uyobora intambwe zabo kandi ukuboko kwa gukomeye mana gukora ibitangaza muri iki gihugu cyacu abantu bawe baho umugisha rwose kandi twogiye gusenga ngo abarwayi bose uramburira ibiganza byawe kubakiza uyu mwaka uzaba umwaka wo gukira indwara uyu mwaka uzaba umwaka w'ubuzima buzima uzu mwaka uzaba umwaka w'imbaraga uyu mwaka uzaba umwaka w'uburumbuke dusengeye imirimo tuzakora mana icyo tuzakora cyose uzakigire cyiza abahinga beze aborora bazagwize abacuruza bazunguke imirimo izakorerwa muri kino gihugu izaba imirimo yo kwaguka izaba imirimo y'umunezero kandi buri muntu wese cyazashyira ikiganza kugikora uzanye umugisha mana wumve gusenga tugusenga turavuga umugisha ku gihugu cyacu turavuga umugisha ku ntara y'uburasirazuba turavuga umugisha ku ntara y'amajyaruguru turavuga umugisha ku ntara y'amajyepfo turavuga ku burengerazuba turavuga umugisha ku mujyi wa Kigali reka imbaraga zawe zibe ku turere twose mana turere twose tw'iki gihugu ari 30 tuvuzeho umugisha uyu mirenge yacu kwa 216 izabe mu mugisha wawe utugari twacu twose uko tungana imidugudu yacu yose uko ingana kugeza hasi kuri buri rugo kugeza kuri buri munyarwanda n'umunyarwanda n'umunyamahanga uzagenda muri iki gihugu tuvuze umugisha kuri 2022 uzaba umwaka w'umugisha uzaba umwaka w'uburumbuke uzaba umwaka w'ububyutse uzaba umwaka w'umunezero turamagana ibibi byose duhambira imyuka y'abadayimoni tucyashye satani turamwirukanye dusengeye abanyarwanda bose uduhe ibyiza natwe tuguhe icyubahiro kandi natwe tuguhishimwe iteka ryose uva gusenga tugusenze dusoza iriteraniro ryacu kongiye kuvuga mana ngo umugisha utanga umugisha w'Imana ishobora byose umugisha w'Imana data n'umwana n'umwuka wera ubane n'abanyarwanda bose muri uyu mwaka wose ku mezi 12 mana uzaduha umugisha utwongerere umugisha tugendere mu mugisha tuzawurangize mu mugisha kuko ni mu izina rya tubisabye mwami wacu Yesu Kristo amen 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 mugendane na Yesu.